Yes, reka nongere kwifuriza ibihe byiza udukurikiranye kuri The Hot Live. Uyu ni umunyamakuru w'imyidagaduro agiye atandukanye tuba tugenda tukugezaho. Nyamuneka niba utari wakanda kuri subscribe, kanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona n'andi makuru yacu agiye atandukanye aba agenda acurundinga mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ndetse kuri uyu munsi uraza kumenya ko umuhanzi The Ben yamaze gusabwa imbabazi na Bruce Melodie itahi wacu. Itahi wacu rero Bruce Melodie akaba yasabye imbabazi mugenzi we The Ben ndetse n'abafana be muri rusange. Uraza kuza kumenya impamvu uyu muhanzi Bruce Melodie yafashe uyu mwanya akaza agusaba imbabazi umuhanzi The Ben, ndetse uraza kumenya n'amakosa yamukoreye. Andi makuru kandi tuza kugeza nuko umuhanzi Davis D watangaje ko agiye gushyira hanze umushinga wiyise The Production. Ni umushinga rero w'udukingirizo tugiye dutandukanye. Uyu muhanzi Davis D yatangaje ko agiye gushyira hanze impamvu uyu mushinga wadinde ndetse utigeze ujya hanze. Uraza gutangarizwa impamvu uyu mushinga nyine utageze hanze. Amakuru rero nk'aya ngaya n'ahandi ushobora kuyasanga ni hano kuri The Hot Live mu bihe bigiye bitandukanye. Nyamuneka niba wakanda kuri subscribe, ndakwibutsa gukanda kuri subscribe kugira ngo tubashe kujyana gatanu kuri gatanu. Mba muri kumwe nanjye Whispers w'umukuru y'imyidagaduro abari baragenda avugwa muri showbiz hano mu Rwanda ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Nijye Whispers tugenda tubana buri munsi makuru y'imyidagaduro agiye atandukanye barimo agenda avugwa hano mu Rwanda ndetse no hanze. Amakuru yacu rero n'abatindiye inshuti bakunze ba The Hot Live, reka tuyatangire kuri uyu muhanzi Bruce Melodie waje gusaba imbabazi mugenzi we The Ben. Yes, uraza kumenya impamvu uyu muhanzi Bruce Melodie yasabye imbabazi The Ben. Ni impamvu zigiye zitandukanye uyu muhanzi The Ben yatangaje ndetse iby'akababaro kanini cyane uyu muhanzi The Ben afite bitewe n'uko umuhanzi Bruce Melodie yagiye amubabaza kenshi, bitewe n'uko uyu muhanzi Bruce Melodie yatangaje imbere y'abantu ndetse mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ko uyu muhanzi The Ben ari umuhanzi nyine wanadindiye utakigizweho kuri ubu ngubu. Ibaze nawe umuntu akifata akakubwira ati wowe ntago ugezweho, ni jye ugezweho. Urumva ko ari ibintu bishobora gukomeretsa umutima wawe cyane cyane nk'uko nkawe nk'umuntu mu nyine mukorana umuziki mu bihe bigiye bitandukanye ukabwira mugenzi wawe ati wowe ntago watakaje manda, wowe ibyo ukora nyine urumva byataye pose, ntago ukiri kuri hit, ni njyewe Bruce Melodie, njyewe igitangaza, ni njyewe ufite nyine hit, ufite hit mu kiganza cyane cyane hit ya hano mu Rwanda. Nawe ugereranyije nyine ukareba ugasanga Bruce Melodie ugeranyije umuziki we nyine uburyo arimo arakora muri ibi bihe, uyu muhanzi Bruce Melodie agenda akora cyane umuziki we mu nyine mu bihe bigiye bitandukanye. Murabona nyine agenda akora ibitaramo bigiye bitandukanye haba hano mu Rwanda ndetse no hanze. Yakoranye n'indirimbo nyine na Shaggy cyamamare. Gusa ibi ngibi rero sinzi niba ari cyo gitera uyu muhanzi Bruce Melodie kwishengura kuri mugenzi we The Ben amubwira ko ari we nyine gitangaza nyine ari we nyine ushoboye kurusha The Ben muri rusange. Rero ibi ngibi The Ben ku ruhare rwe ntabwo yari yabasha gutangaza amarangamutima ye abifiteho, ariko umuhanzi mu by'ukuri Bruce Melodie yaratannye avuga ibitari ngombwa, avuga ko umuhanzi The Ben yazimye ari umuhanzi nyine wazimye, bivuga ngo ni umuhanzi utakigezweho nyine kuri uyu munsi wa none. Ariko ugereranyije ukareba Bruce Melodie ndetse n'umuhanzi The Ben nawe yashyize indirimbo hanze ndetse kuri uyu munsi wa none, ni imwe mu ndirimbo enye zikunzwe kuri YouTube zarebwe mu gihe gitoya ukiranyije n'izindi ndirimbo zagiye zirebwa kuri YouTube hano mu Rwanda. Aya ni amakuru rero yagiye atangazwa n'umunyamakuru ugiye bitandukanye ko indirimbo ya The Ben yamenyekanye cyane cyangwa se yanakunzwe cyane birushije n'izindi ndirimbo. Ugereranyije rero n'indirimbo za Bruce Melodie yasohoye nta n'amahuriro. Sinzi impamvu rero umuhanzi Bruce Melodie yavuze aya magambo avuga ko umuhanzi The Ben ari umuhanzi nyine wazimye. Yazimye ate se kandi akora n'ibikorwa kandi ubigaragara buri umwe ibikorwa bya The Ben birivugira bye ubwe. Kandi se nakenshi rero ushobora kwita wishongora ku muntu kandi mu by'ukuri uri umwana kuri we. Umuhanzi The Ben ni umwe mu bahanzi baba legend kabisa batangiye umuziki kera cyane.
kera kabisa wanzi watangiye kubwa The Beni igihe batangiranye umuziki kugeza n'amagingo yangaya rero ntago ibyo ngibyo byatuma utekereza ko umuhanzi Bruce Melodie wowe waruta umuhanzi The Beni ntago nta namahuriro kabisa ntekereza ko unibeshya rero mu makuru cyangwa se mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye byakuri bikorera kuri YouTube tunyarukiye kuri My Empire aya ni amakuru yatangaje avuga ko yasabye imbabazi muri rusange bafana ba The Ben dore ko bafana bari barakariye umuhanzi The Ben barakaye cyane kubera ko umuhanzi The Ben hanageze amaje kubyimba avuga ko Bruce Melodie amaje kubyimba amaje kugera kure nyine tu niyo mpamvu arimo kwishongora kuri mugenzi we The Ben amubwira ko nyine yazimye ari umuhanzi nyine wazimye gusa nyine Bruce Melodie yasabye imbabazi kuri binyuze kuri My Empire ubwo Emilene yamubazaga ko abafana be unibo yabasaba imbabazi ndetse na The Ben muri rusange yabasabye imbabazi rero sinzi ku ruhande rwa The Ben nimba imbabazi koko yazihaye Bruce Melodie gusa The Ben nuko ahwari na wenyine uvuga ko afite akababaro kuko Bruce Melodie akomeza kugenda amukora umujisho kenshi na kenshi amagati makuru ugomba kumenya nuko umuhanzi di Davis D umwe mu hanze mu Rwanda bamenyekanye mu debuzi yestandukanye My Dreams edibo aherutse gushyira hanze ndetse n'indirimbo mwaje mumenyeho nk'Flash ndetse n'izindi zige ezitandukanye uyu muhanzi rero Davis D hari umushinga yatangaje ko uyu mushinga giye kushyira hanze ndetse ni umushinga w'udukingirizo uyu muhanzi kabisa yari yatekereje neza gushyira hanze uyu mushinga w'udukingirizo yitiriye izina rye The Protection D isobanura Davis D yes uyu muhanzi rero akaba yaratangaje impamvu uyu mushinga wadindiye ndetse utabashije kugera hanze nk'ibisanzwe nk'uko abakunzi be babiteganyaga ko uyu mushinga nk'uko yari yarabatangarije ko uyu mushinga azawushyira hanze ariko ntabwo yabashije kuwushyira hanze bitewe n'uko yahuye n'impamvu zigiye zitandukanye urabona ko udukingirizo ni igikoresho gishobora gusabwa process nyinshi kugira ngo kibashe kwemerwa cyane cyane kibashe gufata standard nk'iy'utundi dukingirizo urabona ko bagomba kubanza kubusuzuma bigomba guca muri process nyinshi cyane uyu muhanzi rero nizo yagiye atangaza ko hari bimwe mu byamubereye imbogamizi nubwo uyu mushinga nyine yawutekereje ariko hari ibindi bisabwa kugira ngo uyu mushinga ubashe kugera hanze uyu mushinga rero Davis D yatekereje nuko yatangaje ko izo mbogamizi zigiye zitandukanye nyine izo process binyuramo kugira ngo uwo mushinga ubashe kujya hanze yatangaje ko ari ibintu bigomba kwitonderwa gusa yatangarije abafana be ko uyu mushinga by'ukuri ugomba kugera hanze vuba cyane rero ugereranyije ukareba n'amafoto uyu muhanzi yagaragaje nuko utudukingirizo tuzasohoka turiho n'ifoto ye rero ni ibintu byiza cyane uyu muhanzi yatekereje ko burya kwirinda biruta kwivuza ushobora gutirinda uyu munsi ejo ukivuza menshi rero uyu muhanzi Davis D akaba yaratekereje igitekerezo cyiza na proje nziza kabisa uyu ubitekereje na wumva ari proje nziza cyane uyu muhanzi Davis D akaba yarihanganishije abafana be cyangwa se abantu muri rusange yateguje ababwira ko uyu mushinga agiye kuwushyira hanze yababwiye ko ariko uzajya hanze mu minsi iri imbere yavuze ko uyu mushinga hari abandi bafatanyabikorwa nabo bari basanzwe bakora iyi business y'udukingirizo gusa cyo bakozeho ari guhinduraho utuntu dukeya cyane gusa yavuze yatangaje ko azabatangariza umunsi udukingirizo tuzajya hanze ngayo nguko n'aya makuru arimo aragenda avugwa muri showbiz nyarwanda muri rusange dufite abakunzi ba The Hot Live reka mbashimire cyane ko mudukurikirana buri munsi ngiye muri kumwe nitwa Whispers w'amakuru ajya atandukanye itare batinya iribo ridakometerwaho umuhungu ukunda imana ndetse n'abantu naho ndi Whispers yamureka kanda subscribe nimba utari wakanda kuri subscribe nkuko twifuza kugeza abantu 100,000 nawe waba umwe mu buri abo bantu bakanze subscribe kandi batumye igitangazamakuru cyacu The Hot Live kibasha kumenyekana ni wowe kandi ushobora kudutera inkunga ni wowe udutera imbaraga zo gukora igihe rero warebye ibikorwa byacu uba uduteye inkunga ikomeye cyane reka ngushimiye cyane kuba
kuba wankurikiranye makuru y'inyidagaduro makuru yacu nakagaruka buri munsi y'utukurikirana no kubite hot live murakoze cyane mukomeza mugire ibihe byiza kandi mubane n'Imana inshuti bakunzi wenda ntari nasoza nuko the hot live irimo irategura inkuru nziza y'urukundo yes rugwaru rwanyarwo imwe inkuru nziza rero dashobora kuzacikwa izajya icano kuri The Hot Live muri saa 12 kabisa ugiye dukurikirana ukurikirane iyo nkuru yitwa rugwaru rwanyarwo yes ni urukundo rero ni inkuru nziza cyane ushobora gukurikirana wowe nabawe rero turabakangurira ko kuzayumva tuzabumvisha ugatoye mu misi iri imbere aho iyi nkuru izajya isoka buri munsi reka gushimire cyane wowe ubanye nanjye wisipanso nyamurika nimba utari wakanda kusubscribe nizere ko wayikanze murakomeze mukomeze mugire ibihe byiza mubane n'Imana.